Muri ab'agaciro cyane mwese abakurikira Rugigana Kiyonga Official, abakoze subscribe, like, share na comment, namwe mugiye kuyikora ubu mukurikirana iki kiganiro mu majwi, umugani witwa Ruhato n'Agasamuzuri. Habayeho umugabo Ruhato, akaba n'umuhigi. Umunsi umwe ajya guhiga, avumbura agasimba, yirirwa akirukaho ageza n'imunsi atarakica. Amaze kunanirwa abaza ako gasimba ati: "Wa gasimba we, uri iki?" Karamusubiza kati: "Ndi agasamuzuri ka muzuzuri, gasura ntikanutse, kicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Reka nkwice." Agasimba karahagarara, arakica. Agiye kukikorera karamunanira. Karyaga iminanira se. Umugabo arongera ati: "Reka nkwikorere." Agasimba karareka, arakikorera, akajyana imuhira. Akagejeje mu rugo, agize ngo aratura, ka kanyagwa kanga kumuva ku mutwe. Arongera ati: "Mbe agasimba we, uri agaki rwose?" Gasimba kamusubiza nka mbere kati: "Ndi agasamuzuri ka muzuzuri, gasura ntikanutse, kicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Reka nguture." Agasimba karemera, aragatura. Umugabo nawe atyaza imbugita, ayitikuye ka gasimba yanga guhita. Ati: "Wa gasimba we, uri iki?" Kamusubiza nka mbere. Umugabo ati: "Reka nkubage." Karemera, arakabaga. Umugani w'iyi ndirimbo n'ay'indakazi. Arangije barateka. Inyama zimaze gushya, umugore agize ngo aragabura, inyama zanga kuva mu nkono. Umugabo ati: "Wa gasimba we, uri iki?" Gasimba kamusubiza kwa kundi. Umugabo ati: "Reka nkurye." Agasimba karemera, kava mu nkono, arakarya. Usibye inda nini ya rwa rugabo, cya kindi cya Rwabutenge. Umugore abibonye abwira umugabo we ati: "Kandi wa mugabo we, ntuzisazire nanjye ntyo. Wabonye he inyama ziribwa zivuga?" Umugabo ati: "Ceceka wa mugore we, nyihera umutsima gusa maze nkwereke." Umugore ati: "Uko biri kose sinsangira nawe." Umugore uzi ubwenge sha. Umugabo ati: "Zireke nzirire, n'ubundi ninjye ninjye zaruhishe." Umugabo atangira kurya, abwira umugore ati: "Ariko wakwiririye, ubwoba bugiye kuko kukwicisha ipfa n'inzara." Hashikuraga kirarya insingaga. Umugabo aririra, arangije araryama. Igicuku kinishye, nyamugabo ashaka kwituma. Agezeyo biramunanira. Ati: "Wa mugore yambwiye ukuri." Njye ntakibwira se ubundi. Arakomeza arahatiriza, ariko biba iby'ubusa. Niko kuvuga nka mbere ati: "Mbega simba, uri iki?" Nako kati: "Ndagasamuzuri ka muzuzuri, gasura ntikanutse, kakicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Reka nkunnye." Kamenya amabuye agatsinda rusamba gusa. Agasimba kamuturumbukamo kiruka, umugabo nawe ahita agwaho. Urumva cyari kubikira usamba gusa. Sinjye wahera, hahera umugabo n'ubusambo bwe kabisa. Ari inkuru nsoma rwose nanjye nkumva. Yemwe abateze amatwi Rugigana Kiyonga Official, mugire amahoro.